dushima Imana ko iduhaye amahirwe n'ubuntu bwayo ku buryo tubasha kumva ibyayo. Ntabwo bisanzwe kuba tukiri mu isi irimo Satani, isi itishimiye Bibiliya, itishimiye ijambo ry'Imana, ariko uyu mwanya Imana ikaba ikiwutugeneye, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Mu cyigisho tujya kuganira gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibimenyetso simusiga. Ibimenyetso simusiga. Bavandimwe, mbere ko tujya mbere, reka duhombike amaso yacu dusenge. Mwami Yesu, turagushimira ko uduha amahirwe meza yo kuba imbere yawe. Turatuje rwose ngo uvugane n'imitima yacu. Turashaka guhumura amaso yacu kugira ngo twereke ibyo tutabonye mu myaka yose twabayeho, bitume twitegura ubwami bwawe. Waduhaye ibimenyetso bishoboka byose, kandi n'uyu munsi uracyabishyira mu biganza byacu kugira ngo tubisobanukirwe hatabone kurimbuka. Turagusabye ngo muri iri jambo ryawe imitima yacu yarusonzeye cyane kandi irushaho kurisobanukirwa. Uduha amahirwe meza yo kumenya ibimenyetso neza, mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti bavandimwe, nifuje ko tuganira ibimenyetso simusiga, ariko amagambo y'icyigisho cyanjye tugiye kuganira ashingiye mu byacu 13 ku murongo wa 7. Nagira ngo tuze kuwitaho cyane, turawusoma kandi tuze kongera tugaruke dusoza, kuko ndifuza cyane ko dutekereza kuri ibi bintu. Ibyashuwe igice cyaho cya 13 umurongo wa 7. Ihahaduka inyamaswa yavuye mu nyanja. Nagira ngo tuganire kuri iyi mikorere y'inyamaswa yavuye mu nyanja n'iyavuye mu gitaka, ariko ndifuza ko tugira nk'ibintu bike tuza kubivugaho ni mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwana n'ibyayishuwe. Ariko noneho uyu munsi mu bimenyetso simusiga nifuje ko twiga ibyayishuwe 13 ku murongo waho wa 7. Haravuga ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. N'uyu murongo nifuza ko tuganiraho. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Inyamaswa yavuye mu nyanja yahawe kurwanya abera no kubanesha. Ni ikintu gikomeye. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Shuti bavandimwe, usomye uyu murongo wa 7 w'Ibyahishwe 13 utugaragariza neza yuko amoko yose, indimi zose, amahanga yose, iyi nyamaswa ibafite mu biganza. Ibafite mu biganza. Wahita utekereza uti none niho guhungira cyangwa biri bugende gute? Ndakwifuriza gutega amatwi iki cyigisho, kandi nkifuza kuza kugisoza amahoro, kuko kugicikiza cyaba ari igombo gikomeye cyane, kuko uri bumenye ubusesenguzi bw'impamvu ari ibimenyetso simusiga. Tugiye kureba ibimenyetso simusiga Bibiliya tubwira umurongo ku wundi, turebe ko Imana ishyiraho ibihe kandi ikaba ubwoko bw'Imana. Ni amahirwe kugira ngo ubwo bwoko bw'Imana butazaba buri mu rujijo kimwe n'abandi banyabyaha nk'abandi bose. Niyo mpamvu uyu murongo tubugarukeho, kuko inyamaswa yavuye mu nyanja n'iyavuye mu gitaka byose bifite ububasha, kandi inyamaswa yavuye mu gitaka ihabwa ububasha n'inyamaswa yavuye mu nyanja kugira ngo ibashe kuyitegekera no kubishyira mu bikorwa. Turi bubirebe koko nk'uko amateka bigaragaza. Muzi ko Bibiliya iratangaje, kuko nta kintu kimwe kibaho itarabanje kucyerekana. Ni nayo mpamvu ndifuza mu bimenyetso simusiga utibeshya ngo ugire na kimwe uburamo. Iki kintu kiremereye cyane, kuko uyu munsi wa none hari ibimenyetso abantu barimo birengagiza, ku buryo yewe hari n'abatinya kubivuga. Ariko ndasaba ijuru ngo ridufashe cyane. Niyo mpamvu isomye mu Itangiriro 15 hari amagambo Imana yabwiye Aburahamu akomeye cyane. Nshaka ko tuyaheraho tuzamuka tujya mu Byahishwe 13 kuri uwo murongo wa 7. Hari ikintu Imana yabanje kubwira Aburahamu. Tugiye gusoma mu Itangiriro 15 dore ku murongo wa 13. Muzi ko amateka avuga yuko Aburahamu yahagurutse muri Uriya Bakaludaya. Wenda bakurikiye icyigisho nagize gukora kivuga ngo ni bande bagomba gusoza umurimo babyumvishijemo, twabonye ko Imana yahamagaye Aburahamu muri Uriya Bakaludaya nk'uko tubisoma mu Itangiriro cya 12. Imuhamagara, muzi ko Uriya Bakaludaya ni Babuloni.
imukura muri Babuloni kandi imubwira yuko izamugira ubwoko bukomeye. Imaze kumusezerana iryo sezerano, twabonyemo amagambo akomeye yuko Aburahamu yahamagawe agenda atazi yajya. Twasomye mu byahishuwe tubona ko Imana izongera gukoresha imbaraga nk'izo yakoresha hamagara Aburahamu muri Abakaludaya, igahamagara abantu gusohoka muri Babuloni. Murumva ko imbaraga izari ziri muri Babuloni, aho Aburahamu yabayeho ubuzima bwo kubaza ibigirwamana na Setera ndetse n'abavandimwe nk'uko muzabasoma mu Itangira 12, nizo mbaraga zizongera gukoreshwa na Babuloni nk'uko tubona mu byahishuwe igice cyawo cya 17, uburyo ki Babuloni izongera gusindisha abantu, kandi Imana igategeka mu byahishuwe 14 yuko ubwoko bw'Imana bugomba kuzahita buyisohokamo. Urumva ko birasaba kugira ngo tumenye ibimenyetso simusiga bitwemerera gusohoka aho ngaho nk'ibyo Aburahamu yabonye ni ibihe, nibyo tugiye gucukumbura. Kandi ndifuza cyane yuko ikimenyetso cyose Imana yatanze mu byanditswe byera gikeneye kwitabwaho, koko nta rindi hishurwa tubona usibye byatanzwe n'Imana mu ijambo ryayo. Ndifuza cyane ko hatabaho kwibeshya kuri bimenyetso, hato nabigishwa nyakuri nabo hatabaho guhuzagurika, ugasanga abantu ubugingo twari tugize ku nkengero ya Yorodani. Itangira 15 reka twumve Imana abwiye Aburahamu imaze kumuhamagara kandi yitegera ihamagarwa ryayo. Umurongo wa 13, Uwiteka abwira Aburahamu ati, menye neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyabo, bazakorera abaho, nabo bazababaza imyaka 400. Bavandimwe, ibintu birakomeye cyane. Uwiteka Imana, nimusoma iki gice cyose muzabona amagambo yivugiye. Imana yabwiye Aburahamu amagambo akomeye kubera ko yahawe inshingano yo kurinda igitambo bikamunanira. Uku kubishidikanya kwahise gutuma Imana ibwiye Aburahamu ngo ubwoko bwawe cyangwa se abazagukomokaho bazabaretwa mu gihugu cy'Egiputa imyaka 400. Ibi mu byumve. Ntabwo Imana ijya ibeshya, kandi Imana ibintu yavuze bisohora uko byakabaye. Twashatse gusubira mu mateka kugira ngo twite ku bimenyetso. Imana niyo yatanze iyi myaka 400, nagira ngo tuze kureba mu mateka yacu, koko natwe nituza kwinjiramo neza mu cyigisho muri bubyumve, turaza kubona indi myaka 400 igomba gusohoza amateka yo kugira ngo dutahe iwacu. Ibi bintu biratangaje. Koko iyo usomye mu Kuva uhita ubona umugambi w'Imana usohora. Yabisohoje neza cyane igice cyawo cya 2 kuko ku murongo wa 23, Abisirayeli batakiri Imana irabumva. Imyaka 400 ishize, uburetwa bumaze gukara. Nusoma mu gitabo cyo Kuva kigaragaza uburyo kimwe umwami utazi Yosefu bisoza uwo mwami, suko atarazi Yosefu mu by'ukuri, ahubwo nuko ntiyashatse kumenya amateka ya Yosefu. Bisoza umwami wimye ababaza ubwoko bw'Imana, maze bisoza Abisirayeli bamenye ubwenge, avuga ati ariko hano si iwacu. Bafata imyanzuro myiza yo gutangira gutakira Imana. Nshuti bavandimwe, nagira ngo mu masozi w'iki cyigisho muze kure umugambi wacyo. Nitumara kubona ibimenyetso simusiga Imana yagiye itanga, muzirikane imyaka 400 tubonye ko Imana yavuze ku bwoko bwayo ko bazamara mu Egiputa. Iriya myaka 400 turi bwongera tuyisuzume neza, tuyirebe, turi bwongera tuyihuze n'imyaka 6,000 Satani yahawe kugira ngo tubyiteho. Kuko uyu munsi abantu bafite igishika n'ubwoba bwo kuvuga ukuri kwanditse mu byanditswe byera, nandetse n'umwuka w'ubuhanuzi, ikimenyetso cyo kutawizera. Ni nayo mpamvu ibi bintu bizateza ishungura kuko tubona mu nyandiko z'ibanze. Hashize iminsi, Kuva igice cyawo cya 2 umurongo wa 23, hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga, Abisirayeli banihishwa n'uburetwa bakoreshwaga, barataka. Gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisirayeli imenya uko bameze. Haleluya. Ndashima Imana ko imyaka 400 ishize twabonye mu itangiriro. Imana yahise yibuka ubwoko bwayo kandi yari yarabisezeranye. Ikintu cyanditswe mu byanditswe byera kizasohora uko Imana yakivuze. Impamvu kigomba gusohora, mutinye, nta bandi bantu bazaho mu gisekuru cyacu. Hejuru y'igisekuru cya 21 nta bandi bantu bazabaho. Ni twebwe Yesu agomba gusanga tugihumeka.
ibimenyetso simusiga nibyo turimo tureba, kandi ifuza umuntu wese kuba maso. Imyaka 100 irangiye, Imana yashoje ibyo yavuze. Haleluya. Imana ntibeshye, yasohoze ibyo yavuze nkuko tubibona muri Bibiliya. Imana ihagurukije Mose aragenda mu Egiputa. Muzakiga iki gice cyose cyo kuva murebe ukuntu Imana ihagurukije ubwoko bwayo. Birangira habonetse ibyago nkuko tubibona mu gitabo cyo kuva, kuko Farawo ntago yifuza ko ubwoko bumva mu biganza. N'ubu niko bigomba gusoza. Nagira ngo mwite ku kintu bita imyaka Imana yagiye itanga. Nubwo nshuti bavandimwe, nyuma y'Icyamagana 144 tudashyiraho amatariki yo kuza kwa Mesiya, ariko hari ibimenyetso Yesu yatanze byerekana ibihe bibarika. Yesu yavuze amagambo muri Matayo ati ibimenyetso mujye mubikurikirana. Nagira ngo twongere dusubiremo turebe neza. Ibimenyetso simusiga. Imana icyo yavuze yaragishohoje, kandi birangira ubwoko bw'Imana buvuye mu Egiputa, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Turebe ikindi kimenyetso kimwe kiboneka muri Daniyeli. Ese ashimwe cyane, hari ikintu Daniyeli nawe yabwiye gikomeye cyane. Daniyeli igice cya 9. Bavandimwe, ibimenyetso simusiga utakwirengagiza. Ibimenyetso simusiga nagira ngo murebe neza, twite ku byanditswe byera cyane kugira ngo biduhe amahirwe meza yo kumenya ibimenyetso tutakwirengagiza. Ibintu birimo bibera byose mu isi, ibintu birimo biba byose uko bishoreranye, mu buhanuzi burimo busohora. Umva, ari ibibera mu madini, ari ibibera mu isi, mu banyepolitiki, byose ni ubuhanuzi. Birasohora neza uko ijambo ry'Imana Bibiliya ryabyanditse. Reka twumve ikindi kimenyetso. Daniyeli igice cya 9. Mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo mwene Ahasuwerusi wo mu rubyaro rw'Abamedi, wimitswe ngo abe umwami w'igihugu cy'Abakarudaya. Umurongo wa 2. Muri uwo mwaka wa mbere wo ku ngoma ye, ngiye Daniyeli nasomye ibitabo binsobanura umubare w'imyaka Yerusalemu hazamara hashenywe ko ari imyaka 70, byavuzwe n'ijambo ry'Uwiteka mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Yesu ashimwe cyane. Daniyeli yize ubuhanuzi. Nagira ngo mwite ku kintu bita ubuhanuzi. Daniyeli ikintu yakoze gikomeye cyane, yakoze ubushakashatsi mu ijambo ry'Imana. Atanga umwanya wararisoma. Ntago yarisomye gusa. Reka dusome ku mukurikiyeho. Mpanga amaso umwami wanjye, mushakisha gusenga no kwinginga, niyiriza ubusa, nambara ibigunira, nisiga ivu, senga Uwiteka Imana yanjye nyaturane, nyegasani Mana nkuru y'igitinyiro, ikomeza gusohoza isezerano no kugira ibambe abayikunda bakitondera amategeko yayo. Twaracumuye. Nagira ngo ibintu mubyumve neza. Niki Daniyeli yakoze? Kwita ku bimenyetso. Daniyeli yakoze ikintu kidasanzwe, afata Bibiliya ajya mu mateka, asoma ubuhanuzi bwa Yeremiya. Yasomaga hehe muri Yeremiya? Reka twumve icyo Daniyeli yasomaga. Yeremiya yari yaranditse Yeremiya 25. Twumve abavandimwe, Yeremiya 25. Shuti, nagira ngo uve mu rujijo. Ibimenyetso simusiga tugiye kubisoma mu byanditswe byera, turimo turabireba. Daniyeli yafashe igihe gihagije asoma ubuhanuzi bwa Yeremiya, arabwiga. Nibwo bwamumenyeshe ko imyaka yo kuva i Babuloni igeze. Ugezeho ubusoma, ugezeho ubona busohora ugaceceka. Yeremiya 25. Umva ibyo yasoma bw'ibyo arimo yiga, nibyo tugiye kureba Daniyeli. Reka duhe ku murongo wa 10. Maze kandi nzabakuramo ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero. Ibi bintu ndimo nsoma, muzi ko muri Zaburi banditse yuko ngo igihe Abayuda bamaze kunyagwa bageze i Babuloni, bageze igihe gucuranga barabihagarika, kwishima barabihagarika, bati ntabwo twakwishimira igihugu cy'abapagani, tuzongera gucuranga tugeze iwacu. Nibyo rero mbasoma Daniyeli. Arebye ukuntu abantu bihebye, arebye ukuntu abantu baguye mu kayubi, atangira gusoma Yeremiya. Nkuko tubibona Yeremiya 25, umutwe aravuga ngo Abayuda bazamara imyaka 70 mu Bakarudaya. Kuki Imana yagendaga itanga ibihe? Ese kwiga ibihe byaba ari ikosa? Iyo se ni oya, ntabwo ari ikosa. Kwiga ibihe neza biraduha amahirwe meza yo kumenya neza igihe tugezemo, biduha amahirwe meza yo kwitegura. Ku murongo wa 10. Maze kandi nzabakuramo ijwi ryo kwishima n'ijwi ry'umunezero, ijwi ry'umukwe n'iry'umugeni, ijwi ry'urusyo n'umucyo w'urumuri. Reka babwire,
Imana iratangaje, nzabakuramo kwishima. Ari abakora ibirori ntabwo bazongera kwishima. Ibi Imana yarabihanuriye muri Yeremiya. Ubu se wasobanura neza ko uyu munsi none abantu bakora uko barimo bishima cyane uko babigenza? Barimo barabikora ibintu gusohoza ubuhanuzi, si nta byishimo bashakamo. Imana yarabihanuye mu gitabo cya Yeremiya. Mbere yuko abana ba Isirayeli bahaguruka mu gihugu cy'Abakaludaya, Imana yarahanuye ko bagomba kuzabanza gukurwamo ibyishimo. Uyu munsi none abantu bapfa gukora ibintu nta kwishima guhari kugira ngo basohoze ubuhanuzi gusa. Mutaza kugira ngo ubuhanuzi uzabusohoza wabishaka utabishaka. Barandika ngo umurongo wa 11, iki gihugu cyose kizaba umwirare n'igitagangurirwa, kandi aya mahanga azakorera umwami wa Babuloni imyaka 70. Yeremiya yarahanuye igihe Abisirayeli bazamara mu gihugu cy'Abakaludaya cyangwa se Babuloni, yari yarabihanuye. Barandika umurongo ukurikiyeho, imyaka 70 nishira nzahana umwami wa Babuloni n'ubwo bwoko n'igihugu cy'Abakaludaya, ni ku Uwiteka avuga, mbahoye ibyaha byabo, nzahagira amatongo iteka ryose. Ese ashimwe. Ndimo ndabereka icyo bita ibimenyetso simusiga. Tuza kubihuza n'ibimenyetso byacu byo mu gihe cyacu. Tubona mu Byahishuriwe igice cya 13 umurongo wa 7. Turabisoma. Ni cyerekana neza yuko umuntu wese utuye mu isi agomba gukora ishoboka byose akibonera ibi bintu, akabyirengagiza bishaka. Ibimenyetso simusiga. Yeremiya rero yari yarahanuye ubuhanuzi Daniel yigaga nkuko tubibonye. Yarasomye amenya imyaka bazamara, arayisobanukirwa, aravuga ati nta kundi kuntu byamera. Igihe cyagize cyo kugira ngo dutahe, kuki tudataha? Atangira kwatura ibyaha by'ubwoko bwe. Shuti bavandimwe, niyo mpamvu kutiga ubuhanuzi Satani ibintu byose azabishyira mu biganza bye. Agumye ajijisha abatuye mu isi. Burari kintu abantu bazitiranya. Mujye mutinya ubuhanuzi, mutinya aho Imana yandikishije yuko Abayuda ibi bintu bari bafite imizinga itabarika. Ibi bintu ntabwo bajya babyitaho. Bisoza abashumba n'abanyabwenge aribo bamenye ko Umukiza yavutse. Ubuhanuzi ntabwo ari ikintu. Aha rero icyo turimo tubona Daniel yakoze ni ikintu kidasanzwe cyane, kuko yaragiye aritonda, asoma ubuhanuzi bwo muri Yeremiya, asobanukirwa umugambi w'Imana, amenye neza yuko igihe cyo gutaha cyageze. Haleluya. N'uyu munsi kuba maso no gusenga biri bumenyesha abana b'Imana ko igihe cyo gutaha ari iki. Reka twumve. Ntabwo yasomye Yeremiya gusa 25, Daniel yasomye na Yeremiya 29, naho hari icyo habivugaho. Yeremiya 29. Yeremiya hanura Abayuda ko bazatinda. Aha naho Yeremiya yarabihanuye. Yafataga imirongo yo mu byanditswe byera akayihuza, akayiga, agasobanukirwa n'umugambi. Reka twumve Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 10 ko havuga. Haranditswe ngo, ahubwo Uwiteka aravuga ati, imyaka 70 yahanuwe i Babuloni nishira, nzabagenderera, mbasohoze ijambo ryanjye ryiza bitume mugaruka ino. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi, kugira ngo mbaremo mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ko Uwiteka avuga. Ndashaka kubabwira ikintu gikomeye. Imana yahanuye ibintu bikomeye, ivuga yuko abana ba Isirayeli bazamara imyaka 400 mu gihugu cya Egiputa. Ikirangiye Imana ibakurayo. Imana ihanura ko abana ba Isirayeli bazamara imyaka 70, kandi bishoje ntago byamenywe n'abatambyi, ntago byamenywe n'abantu bose, byamenywe na Daniel wenyine, kuko niwe wabasha kwiga ubuhanuzi kandi akabusobanukirwa. Ikintu yakoze ni iki? Yasomye Yeremiya, amaze kumenya ubuhanuzi neza, yize ibyanditswe byera, abona ko ibintu bikomeye. Ikintu yakoze gikomeye cyane, ubu ikintu yahise akora mu wa 3, mpanga amaso umwami wanjye, mushakisha gusenga no kwinginga, niyiriza ubusa, nambara ibigunira, nisiga ivu. Murongo wa 4, senga Uwiteka Imana yanjye, nyatura nti, Nyagasani Imana nkuru y'igitinyiro ikomeye, ikomeza gusohoza isezerano no kugira ibamba abayikunda, bakitondera amategeko yayo. Yesu ashimwe. Amaze kubona ko ubuhanuzi bwo gutaha kwegereje, avuga ati, ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye nibyo bituma hari dutugumye muri iki gihugu. Atangira kwatura ibyaha bye. Ntabwo yabonye ko imyaka irangiye ngo aceceke, yatangiye kwatura. Wowe uri murakora iki muri iki gihe kigoye?
ni igihe cyiza dufite nk'uko turimo tubibona. Ibimenyetso simusiga bimwe bigaragaza iminsi iheruka, abantu badashaka kwitaho, abantu baragumya kubeshywa, kandi umwanzi niyo gahunda afite kugira ngo abone abantu benshi yisasira. Nshuti, wowe ukunda ijambo ry'Imana, ndasaba yuko umwuka wera gusura, va mu marangamutima, ita ku bimenyetso, wite ku buhanuzi, umenya aho isaha duhagaze muri komeze igutere gushakana Imana umwete nka Daniyeli. Niyo mahirwe usigaranye. Ntabwo ijuru ari idini, icyo mukimenye. Nta nubwo ijuru uzarigenwamo nuko mwene wanyu wenda birimo cyangwa atabirimo. Mu ijuru hazajyaho umuntu ku giti cye. Niyo mpamvu no gushaka agakiza Daniyeli yashatse Imana, cyakora kubw'ubuntu bw'Imana, kubera urukundo akunda abantu, yahagurukira kujya kubimenyesha n'abandi. Atangira kwatura ibyaha amaze kumenya imyaka ko yabo yarangiye. Ubu se murabo dusigaje imyaka ingahe ku isaha y'ubuhanuzi? Bavandimwe, icyo mutazi ni ubuhanuzi, kandi bunezezwa cyane n'uyo babubwirije aribo barimo babukira mu bikorwa. Kandi byashuwe hagaragaza imyuka itatemeze nk'ibikeri. Abantu babibwiye ko ibintu bizahita bihubuka. Abantu benshi bize ubuhanuzi ku buryo bazi yuko ng'ibintu bizahubuka bita bibitura hejuru, bakagira ngo bizatabikora. Reka da, igikeri kirasimbuka hagaca amakanya. Ako kanya gaciyemo rero ibintu bisubira mu buryo neza, abantu bakagumya bakagira ngo gahunda yasubiye mu buryo. Kikongera kigasimbuka hagaca amakanya. Ni imyuka itatemeze nk'ibikeri. Mugende mubyige. Gahunda zigasubiramo, abantu bakabona bagira ngo bahawe umwanya. Ntabwo ari umwanya bahaye kwisuganya no kujya gusubira mu byaha. Ni umwanya ijuru ritanze kubw'ubuntu bwaryo ngo abantu bongere twihana icyaha. Daniyeli ni kimwe mu bimenyetso yakoresha ubushakashatsi. Aravuga ati se Imana ko yavuze imyaka 70 bikaba bisohoye bimeze bite? Reka babwire, hari ibintu Imana yavuze bikomeye cyane, kandi ibyo yavuze byose irabisohoza. Imana yafashe abayuda ibaha imyaka ibarika bamaze kugaruka, ibaha imyaka isaga 70, nkuko tusoma muri Daniyeli 9 gura ku murongo wa 24. Ibyo byumweru 70 muzabyige. Ibi byumweru Imana yahaye abayuda byarabarikaga. Ndashaka tuza kureba ibi byumweru byarabarikaga, bari babizi kuva muri 457. Aya ni amateka asanzwe azwi. Itangazo ryahawe Ezira, yaraje azi Yerusalemu cyangwa se agaruka i Buyuda. Bari baje kubaka Yerusalemu no kuyisana, baraza bamara igihe runaka. Ni usoma Daniyeli 9 ku murongo wa 24. Ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wawe kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranirwa kwiteka ibyerekanwe n'ibyahano bifatanishwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Ibi bintu dusomye, nusoma iki gice cyose, harimo ibyumweru 7 bibanza, hakaza ibyumweru 62, hakaza n'icyumweru kimwe kigabanyijemo amatsinda agera kuri 2. Iba abayuda bari babizi neza ngo batazatungurwa. Imana ibaha imyaka 490 babizi neza. Imana ntigibeshya. Yabwiye Aburahamu ko bazamara imyaka 400 ishize yaje kubakura. Imana yabwiye uwo bitano ko azabwiriza imyaka 120 irangiye Kristo umwuzu utera mu isi. Imana ibwira abayuda imyaka 490, ibaha ibimenyetso byose ngo Mesiya azavuka babimenye. Bishoje Mesiya aravuka. Umva abayuda ikintu bakoze gikomeye. Ngiye kongera gusoma mu ntambara ikomeye. Bavandimwe, ndasaba ijuru cyane ngo ridufashe kuko ibi bintu birakomeye. Ibimenyetso simusiga utakwirengagiza. Tujye kubireba mu ntambara ikomeye. Reka twumve icyo abayuda bahise bakora. Ibyo bimenyetso babyirengagije. Hari ikintu amadini ahita akora, ari nacyo n'ubu ngubu kigomba gutangira gukorwa vuba ahangaha, cyangwa se kirimo gikorwa. Reka dusome twumve aya magambo ari mu ntambara ikomeye, page 173. Baranditse ngo gutsimbarara ku mihango y'idini gusa, nyamara abantu bakiberaho nta mwuka wo kubaha Imana ubarangwamo, binezeza Satani. Mutega amatwi mwumve bavandimwe. Ubwo abayuda bari bamaze kwanga ubutumwa bwiza, iki kintu kiraremereye cyane. Ubwo abayuda bari bamaze kwanga ubutumwa bwiza, bakomeje gutsimbarara ku mihango yabo ya kera babishishikariye, bakomeza kugundira imyumvire kari ishyanga ryihariye. Iki kintu kirakaze.
ngo iri ni ishyanga ryihariye. Uyu murongo bawutsimburaho cyane kandi bawusobanura abizera babo. Reka mbabwire, Imana yatumye intumwa zayo hashize imyaka isaga 400. Yohana araza. Ndashaka kubereka icyo bita ibimenyetso. Yohana yavukiye kwa Zakariya umutambyi nk'uko tubisoma mu byanditswe byera. Yohana arakura. Papa yagiye Yerusalemu mu rusengero gutamba. Yohana ntiyajyagayo, ahubwo yajyaga mu butayu kubwiriza. Umva icyo bita ibimenyetso. Yohana akavuga ati hoya, ubu ntabwo gukebwa nyakuri bikiri ngombwa, ahubwo nimuze mwibatizwe kandi mwatura ibyaha byanyu mwabana bishiramwe. Papa wati ahubwo ni ugukebwa. Icyo bita ibimenyetso. Bavandimwe, ndashima Imana cyane ko Imana nta kizitazakora kandi izagumya kuyobora abana bayo umurongo ku wundi kugeza neza ku musozo w'ibi bintu. Ubutumwa muri gatatu ntabwo na rimwe buzigira butanga amahoro n'ituze mu mitima y'abantu. Ahubwo iteka ryose nibubwirizwa abantu batihanye by'ukuri bazahinduka abanzi babwo, bazahinduka bawurwanya babishishikariye. Hazaboneka amatsinda nk'uko tubibona mu ntambara ikomeye agomba guhaguruka kurwanya ubwo butumwa. Nta kindi kintu bigenda ari ukubera gahunda y'umwanzi. Umva icyo abayuda bakoze. Baranditse ngo ubwo abayuda bari bamaze kwanga ubutumwa bwiza, bakomeje gutsimbarara ku mihango yabo ya kera babishishikaye, bakomeza kugundira imyumvire ko ari ishyanga ryihariye. Nyamara bo ubwabo baragombaga kumenya ko Imana itakiri hagati muri bo bakabyemera. Najya bamenyeshe ko abayuda kugeza muri 70 bari gutse ntabwo bigeze bemera ko atari abana b'Imana, atari n'ishyanga ryera. Ibi bintu bagumye gutsimbarara ku mihango. Kandi wasoma ibyandiko byo minsi y'imperuka bakagaragaza yuko abayuda mu minsi y'imperuka ni twebwe. Ese aho twebwe tuzamenya uyu muburo? Ese tuzawumva? Reka tujye imbere mu bimenyetso. Imana igumye kuduhishura byinshi byo mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Hepfo barandika ngo bamaze gutsimbarara ku mihango se kandi bamaze kwirata kari cyangwa ryasigaye n'iki bakoze. Ndashaka kubasomera ikintu abayuda bakoze. Yesu ashimwe. Oya. Ndashaka kubasomera ikintu abayuda bakoze kiremereye. Kandi n'abayuda mu minsi y'imperuka bagomba kugikora. Nimubona bagikoze muzashyira atansiyo, muzakore kuri fere. Ngiye kugisoma mutaza kuyangana amagambo yanjye. Reka gisome. Baranditse ngo bagumye gutsimbarara ku mihango kumenya ko Imana itakiri hagati muri bo bakabyemera. Ubuhanuzi bwa Daniyeli bwerekanaga ku buryo bugaragara igihe cyo kuza kwa Mesiya kandi bwavuze iby'urupfu rwe mbere y'igihe mu buryo butaziguye ku buryo abayahudi bagwabije gahunda yo kubwiga. Ibintu birakomeye. Ikintu bita ubuhanuzi cyahise gihagarikwa kwiga mu rwego rwo hejuru. Yesu ashimwe. Uno muntu ubwiriza kubwiriza yahurwaga n'akaga. Ndaje ndabasomera amagambo akomeye. Umuntu abwiriza ubu butumwa bw'ubuhanuzi ikintu yakorerwaga n'icyo zagomba kuzakorerwa uyu munsi wa none duhagazemo. Ubuhanuzi bwatangiye bwese guhagarikwa. Kuko n'icyo gihe abayuda bari bafite Daniyeli, bari batagira ibyahishuwe. Umuntu ugomba kwigisha ibyahishuwe, oya akigisha ibyahishuwe 13, oya akavuga ko inyamaswa bya 13 ari Kiliziya Gatolika, akagira ko inyamaswa bya 13 ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye guteza akarengane vuba, akagaragaza ubuyobe Kiliziya Gatolika yashyizeho n'urwiyunge rw'amadini. Naba agomba guhura n'ishyano nk'irya abayuda bari barashyizeho tubona mu ntambara ikomeye. Ubuhanuzi bwa Daniyeli bwerekanaga ku buryo bugaragara igihe cyo kuza kwa Mesiya kandi bwavuze iby'urupfu rwa mbere bw'igihe mu buryo butaziguye ku buryo abayahudi bagwabije gahunda yo kubwiga kandi amaherezo abigisha bakuru bavuga ko umuvumo uzagera ku bantu bose bazagerageza gukora imibare ngo bamenye igihe cyo kuza kwa Yesu. Oya umva abigisha abayobozi mu madini barahagurutse bashyiraho ibwizwa rivuga ngo uwo muntu uzigisha Daniyeli ngo atangaze igihe Yesu azavukira, uwo muntu azahita acibwa mu idini. Mutaza kugira ngo mwebwe ibyabaye bigomba kongera gusubiramo. Ibintu birakomeye cyane. Mu bifuzo byose mu cyigisho bita imigenzo page 138 bananditse ngo icyo gihe bakataje mu gushyira imigenzo kandi ngo iyo migenzo yabo yahabwaga agaciro kurenza amategeko y'Imana. N'ubu nibwo bigomba gusoza. Abantu bagomba kwita ku migenzo mu buryo bukomeye cyane. Bavandimwe,
ndashaka kubasomera amagambo ari muri Matayo kugira ngo mwumve ukuntu ibintu bimeze. Aya magambo ari muri Matayo kandi arakomeye cyane. Matayo 27 baranditse ngo ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga. Umwenda ukingiriza hera cyane h'urusengero utabukamo kabiri, utangirira hejuru ukageza hasi, isi iratigita, ibitare birameneka. Turimo turashaka ibimenyetso. Umutambyi wari ugiye gutamba kuri saa 9 yabonye ikimenyetso cyerekana ko ibintu byose birangiye, umwenda uratabuka arabyibonera. Iki ni ikimenyetso, ibimenyetso simusiga. Umwenda waratabutsemo kabiri, abantu babona hera cyane bitari byemewe. Ahera cyane usibye no kuba abantu baraharebye n'umutambyi, ntago umutambyi wese ubonetse yemerega kujya hera cyane. Hajyaga umutambyi mukuru nabwo rimwe mu mwaka. Ariko mu gihe savuze ngo birarangiye, umwenda waratabutse. Ariko reka babwire ikintu gikomeye cyabaye ku Bayuda n'ubu kigomba kongera gusubiramo. Umutambyi yabonye kakazi ke kari karangiye, ntabwo yagombaga kubyihanganira, yahise yihuta umwenda arawusana. Ndashaka kubabwira amagambo aremereye. Nta muntu ugize ujya gutambisha igitambo ngo umutambye mubwire ko atemewe. Icyo kintu mukiteho. Nta muntu wagiye gusenga ngo senga ngo binanirane. Nta muntu wajyanye itungo ngo mubwire hari wenda ngo hari indi mpamvu ituma utemerwa ngo nuko umwenda watabutse. Bagomye mu mihango bakorera inyuma y'umurongo. None asoma neza ibifuzo byose n'umwuka w'ubuhanuzi nubwo urusengero rwarimbishijwe kurenza mbere. Icyo mutazi ni umwenda wamaze gutabuka. Habwo nawe yanditseho ngo icyo gihe imihango iba myinshi mu bahanuzi n'abami. Niko byanditse. Icyo mutazi ni ibimenyetso simusiga. Ibi bintu birakomeye cyane koko. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 tubonamo amagambo akomeye yuko abantu 120 bagiye mu cyumba cyo hejuru bajya gusaba umwuka wera. I Yerusalemu ishyanga bari abantu amamiliyoni menshi yuzuye insengero. Ntabwo ubuhanuzi iyo burimo busohora ko abantu batari babyiteguye. Wowe uzi ko buzaturuka imbere yawe bagaturuka mu irugo, ahubwo kukomanga bakubwira ngo hindukira naje. Abantu bizwe ubuhanuzi nabi. Mu byakozwe n'intumwa igihe umwuka wera yaratanzwe nkuko tubona byakozwe mu gice cya 2, hari cyabaye gikomeye cyane. Byashoje Abayuda nibo babaye abambere mu kumuhakana, babatangira ko gushaka ibinyoma byo kugira ngo babeke ngo bari abantu n'abanyabyaha ngo banasinze. Batajya ko basinze vino muri Pasika. Ibimenyetso simusiga byashuwe no turi. Ariko mbere ko tujya mu byashuwe 13 ndagira ngo mbereke mu gihe cyacu ibimenyetso simusiga. Nibyo nifuje kugira ngo dusorezeho. Twabanje kureba amateka y'Abayuda. Mu nambaro kome page 139 hari amagambo arimo nifuje ko tubanza gusoma. Bavandimwe, turi mu gihe gikomeye. Turi mu gihe gikomeye cyane koko. Igihe Mireri yarahagurutse yiga ubuhanuzi. Erega buriya birakomeye cyane ku butumwa muri Kamambere bwabwirijwe imbaraga idasanzwe. Bwabwirijwe n'abantu bahaze ibyabo. Niyo mpamvu Mireri yahagurutse mu gihe gikomeye cyane. Mireri mu ntambara ikomeye page 139 baranditse ngo yari amaze imyaka 2 yiga Bibiliya. Uyu ni Mireri turimo tureba. Ubwo mu mwaka wo mu 18 yageraga ku mwanzuro ukomeye ko hafi mu myaka 25 Kristo yagombaga kuza gucungura ubwoko bwe. Mireri yaravuze ati ntabwo nshobora kuvuga ibyishimo byuzuye umutima wanjye kuko gutekereza icyo nari ntegereje kinejeje, cyangwa ngo mvuge iby'urukumbuzi rwuzuye ubugingo bwanjye rwo kuzishimana n'abacunguwe. Mireri aburi imyaka 20 hafi n'itanu yari afite ibyishimo byo kubwiriza ubutumwa bwiza yishimye. Yari amaze imyaka 2 yiga Bibiliya. Fata igihe cyo kwiga birashuti wibeshwa. Fuka musenge uzabona ubugingo. Nuramukubyutse mu gitondo ugapfuka mukabwira data ati nyene ubufasha ngo usobanurire ijambo ryawe. Ukimara gusenga kubumbura Bibiliya uzasangamo Yesu kandi azaguha ubugingo. Mireri nicyo kintu yakoze.
hano ku ipaje yaho ya 244 ndashaka kubeka Mirere atangiye kubwiriza imbaraga yabayo. Mirere yize ubuhanuzi abyitondeye, anasobanukirwa isaha no kuza umunsi ndetse n'itariki yishyiraho, kandi ntabwo Mirere yigeze yibeshya. Ibaza umuntu wize ubuhanuzi akiga Daniyeli neza, akabisobanukirwa, akiga ibimenyetso byo mu byahishuwe, akabisobanukirwa kugeza ubwo amenya ukwezi, amenya umwaka byo kuza kwa Mesiya. Ariko uyu munsi ubona ko ngo birahishwe, bihishwe injiji zidashaka kubimenya, badashaka kugikanana, ntabwo bihishwe. Umva amagambo akurikiyeho hakurya, igihe Mirere atangiye kubwiriza ibintu ukuntu byagenze. Hakoreshejwe imbaraga nyinshi kugira ngo intekerezo z'abantu ze kwerekeza ku ngingo ivuga ibyo kugaruka k'Umukiza. Iyi ngingo yarakoreshejwe cyane. Kwiga ubuhanuzi buvuga ibyo kugaruka kwa Kristo n'imperuka y'isi byagizwe icyaha, ndetse n'ikintu gikojeje isoni uwagikoraga. Oya, kwiga ubuhanuzi buvuga ibyo kuza kwa Yesu byagizwe icyaha, kandi n'uwabikoraga nawe amera nk'uciriweho iteka. Ibintu birakomeye cyane. Barandika ngo uko niko imyigishirize yari yarabaye gikwira yasenyaga ukwizera iby'ijambo ry'Imana rivuga. Reka mbabwire, niba Imana yaratanze ibihe, Mirere agahabwa imyaka 2300 akabyiga neza nk'uko tubibona muri Daniyeli, akabisobanukirwa, kuki twe tudasobanukirwa isaha duhagazemo? Ibimenyetso simusiga. Ndashaka kubabwira ibintu bikomeye byerekana ibimenyetso udashobora kwirengagiza abavandimwe, ku buryo urwego rwose waba uriho nawe urabyibonera. Ibyo si byo gusoma mu byanditswe byera, nk'uko ibyanditswe byera biba byabyandikishije. Nta kimana iba yatwimye inshuti, Imana iradukunda. Ibi bintu Mirere yaremeye igicibwa. Ntabwo ubu butumwa Mirere yabwirije n'abandi bantu b'Imana bafatanije, ntabwo bari bagendereye gushyira abantu mu madini. Oya, bagura bati nimwihane, Kristo araje. Ngubwo ubutumwa bukeneye kubwirwa isi. Ntabwo ubutumwa bwa marayika wa mbere turimo tubwiriza, ntabwo burimo bubwira umuntu ngo nave mu idini ajya, ahubwo ngo va mu byaha, emera Imana, wemera amahame yayo kandi ubahiriza amategeko yayo. Ngicyo cy'Imana ihamagarira abantu. Niyo mpamvu Abayuda bakase uwo mukato, Yesu araza ajya mu Basamariya batarabyemeraga, ntibamwemera neza. Reka mbabwire icyo bita ibimenyetso simusiga. Ntambara ikomeye, page 11. Imana yashimishijwe no kumenyesha abatuye isi ukuri kwayo ikoresheje abantu, kandi binyujije muri mwuka wayo muziranenge. Yo ubwayo ibashoboza gukora uwo murimo. Yayoboye ibitekerezo byabo mu gutoranya ibyo bagomba kuvuga no kwandika. Niyo mpamvu buri Imana niramuka icisha umwana wayo mu cyigisho, mujye mukitaho kuko bifite umugambi n'ikigendereye kugira ngo ibyo bintu bigerweho. Ku ipaje yaho ya 13 ndagira ngo mbareka kubera iki Imana iteka ryose iduha ibimenyetso ikabyandikisha. Niba umwuka buhanuza aricyo wandikisha ndetse na Bibiliya, kiteho. Page 13 nambara ikomeye. Hari ikintu Imana yatubwiye nshaka kongera gushyiraho ikindi. Bavandimwe, ntabwo dushaka gushyira amatariki yo kuza kwa Yesu. Oya. Ahubwo turimo turagaragaza ibimenyetso simusiga byerekana irangira ry'uko igihe cya Satani kigeze ku musozo. Niba igihe cya Satani kigeze ku musozo rero, ni amahirwe kubigishwa nyakuri kugurira amasezerano y'Imana. Nawe ibyingiro byacu bigomba gushingiraho usibye Kristo n'ijambo rye. Mumva amagambo ari mu ntambara ikomeye. Baranditse ngo intambara ikomeye iri hagati y'ikiza n'ikibi izakaza umurego kugeza mu bihe biheruka. Mu bihe byose byabayeho Satani yagiye arakarira itoro rya Kristo, ariko Imana yakomeje kugirira abantu bayo ubuntu kandi baha mwuka wayo kugira ngo abatere imbaraga zo guhangana n'imbaraga z'umubi bashikamye. Mu gihe intumwa za Kristo zagombaga kujyana ubutumwa bwe zibushyiriye abari mu isi kandi zigomba kubwandikira abantu bo mu bihe byose byari kuzakurikiraho, zahawe umucyo udasanzwe uvuye kuri mwuka muziranenge. Ariko ku itorero ryegereje gucungurwa kwaryo guheruka, Satani azakoresha imbaraga zikaze byimazeyo. Yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi ko afite igihe gito. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Najya ngo mwumve ikintu nshaka kuvuga. Twabonye imyaka 400 Abisiraheli bahawe yarubahirijwe. Tubona imyaka 70 Abisiraheli bari barahano ko bazamuri Babuloni yarubahirijwe. Tubona imyaka 190 ho nyiri by'umwaka 70 nayo yarubahirijwe. Nagira ngo mubyumve neza. Uyu munsi wa none Imana kugiye cyo kwano yabahaye imyaka 120 nayo yarubahirizwa. Nagira ngo mubyumve neza. None turibaza ngo biri bugende bituye umunsi wa none. Mu myaka 6,000 uwo Sekibi w'umunyembaraga wahoze ari umukuru w'abamarayika b'Imana yirunda umurimo wo kuyobya abantu no kubarimbura.
iyi myaka 3,000 niba ijambo ry'Imana ribyandikishije, niba ari imyaka 6,000, Yesu ashimwe cyane. Iki gihe Satani yahawe ntabwo Imana ikimwongera ngo kugira ngo yihane, oya, ntabwo igihe cye kiragera, ni imyaka 6,000. Ariko abasoma Bibiliya bakabarira kuri gahunda ya Kiliziya Gatolika yashyizeho kalendari yabo, bagaragaza ko iyo myaka yashize ariko ku gihe cy'ibyanditswe byera ntabwo kiragera. Ibi ni ibimenyetso simusiga. Bavandimwe, ndabifuriza gukurikirana ibimenyetso. Intambara ikomeye ku ipaje yaho ya 458 baranditse ngo urusaku ruzagera ku mpera y'isi, kuko Uwiteka afitanye urubanza n'amahanga, azaburanya umuntu wese n'abo banyabyaha azabagabiza inkota. Barandika ngo mu myaka 6,000 hakomeje kuba intambara ikomeye, umwana w'Imana n'intumwa zo mu ijuru bari ku rugamba bahanganyemo n'imbaraga z'umwijima kugira ngo baburire, bamurikire kandi bakize abana b'abantu. Ubu abantu bose bamaze kwihitiramo. Ubu ikintu kimwe gikorwa, hitamo. Ubu abantu bose barahitamo. Ibintu birakomeye, kuko ibintu Satani yahawe igihe kibarika, nkuko tubisomye mu buhanuzi. Ariko kubera kwiga ubuhanuzi nabi, abantu bazageza ibintu biyoberane, babeshye ko bidashoboka. Nkuko abayuda baciye iteka bati kwiga Daniyeli n'ibyashuye mu bihagarika, niko abantu baziga ibintu nabi bananire. Ku ipaje ya 460 banditse ngo mu myaka 6,000 umurimo wa Satani w'ubwigomeke wahindishije abisi umushyitsi, yari yahinduye isi ubutayu, arimbura imijyi yayo, ndetse niwe wanze kurekura imfungwa kugira ngo zisubire iwabo. Mu myaka 6,000 iyi gereza afungiwemo niyo yari yafungiyemo ubwoko bw'Imana, kandi we yari yaragambiriye kubufungiramo ubuziraherezo. Ariko Kristo yaciye izo ngoyi maze afungura izo mfungwa. Haleluya. Ndimo ndabereka ibimenyetso. Bavandimwe, reka dusome n'iki gihamya. Ibikorwa bya Satani byo kurimbura bizaba birangiye ubutazongera kubaho kundi mu gihe cy'imyaka 6,000. Ibi bintu birakomeye cyane. Ibi ni ibimenyetso. Ibikorwa bya Satani mu gihe cy'imyaka 6,000 bizaba birangiye bitazongera kubaho kundi. None se wasobanura ute se ko imyaka yarageze kandi ibikorwa byo kabigikomeje? Ibi ni ibimenyetso. Turi ku nkengero. Dukeneye kwicara tukigebera tukamenya neza ibi bintu. Si ugushyiraho amatariki y'igihe Yesu azazira, ahubwo ni ukumenya igihe umwanzi wacu yahawe ngo hatagira umuntu arimbukana. Ibyahishuwe igice cyaho cya 13 turi kuri murongo wa 7. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Iyi nyamaswa yahawe ubushobozi, ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Wahitumaza ngo ni ryari, bitangira gute, bisoza gute? Ndashaka kubereka ukuntu Kiliziya Gatolika ikora, nikizakubwira yuko ibimenyetso byayo byatangiye kugaragara mu isi. Tujye mu ntambara ikomeye. Bavandimwe, nanyababwiye ko Imana yaduhaye ibimenyetso, nta kintu kimwe yatwimye. Reka twumva icyo nawe itabisobanura kuri ibi bintu. Nta torero na rimwe ryari riherereye aho ubutegetsi bw'Abanyaroma bwageraga ryasigaye ritambuye umudendezo wo kwishyura ukizana mu mitekerereze cyangwa se mu misengere. Ahantu uyu munsi wa none, ahantu iyi nyamaswa yageze yavuye mu nyanja, ikintu cya mbere amatorero yose agomba kwitamburwa uburenganzira bwo kongera gusenga uko ashaka. Niko dusomye. Iyo amaze kwambura abantu se gusenga uko bashaka, ni iki gikorwa? Intambara ikomeye paje 45 iraduha igisubizo. Tujyane. Baranditse ngo itegeko ryo mu byanditswe ryerekeye umuhango w'ifunguro ryera, bari barasimbuje umuhango ujyanye no gutamba ibitambo bya misa mu buryo bwo kuramya ibigirwamana. Ifunguro ryera ritari hagarara, bakazana icyo bita ibitambo, gukora misa, nibyo bisimbura ifunguro ryera. Ibi bintu biratangaje. Ibi ni ibimenyetso. Bavandimwe, shima Imana yuko iteka ryose ubutumwa bwa Mariko 3 buzamera nk'aho buteye ubwoba, ariko ntabwo buzabuteye ubwoba, buzaba butaye ibyiringiro. Aya n'amahirwe ijuru ryaduhaye. Yesu ashimwe cyane. Rero ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Bisobanura iki? Nuko ikintu cyose kiri mu isi kizamburwa umudendezo n'iyi nyamaswa, nkuko tubisomye. Ariko hazaba agenda amadini. Ibintu birakomeye. Kandi hari ikintu kizatagikurikiraho. Reka tugisome twumve ku ipaje yaho ya 206. Iyo Kiliziya Gatolika yamaze kuyobora isi cyangwa se Roma, ni iki gikorwa? Turubisomye harahirya. Umva ikindi kitagikurikiraho Satani akora. Ibintu bagomba kubikora, bakabikorana umwete mwinshi,
kandi bagaterwa inkunga n'inyamaswa yavuye mu gitaka kugira ngo ibe ari yihutishe gushyira ibintu mu bikorwa. Baranditse ngo paje 106 ni iki gikorwa iyo bamaze kwambura abantu imitekerereze bakuye ifunguro ryera, hari ikindi gikorwa ntago ihagarariraho. Paje 106 mu cyigisho bita impinduramatwara mu Faransa, muzakige. Noneho haje kubaho igihe ubwo abari inkozi z'ibikurusha abandi mu nkiko zose aribo bashyiraga mu bikorwa amategeko yuzuye ubugome bw'indengakamere. Icyo gihe nta muntu washoboraga gusuhuza mugenzi we cyangwa ngo ashobore gusenga ngo bibure kumubera icyaha kimwicisha. Ibi nibyo yari yaraharaniye kugeraho mu myaka myinshi. Gahunda y'imikorere ye ni ibinyoma kuva mu itangira kugeza ku iherezo, kandi umugambi ukomeye ni ukuzanira abantu umuvumo n'ubuhanya. Bandika amagambo akomeye muri iki cyigisho ngo abatemera ko Imana ibaho, abatizera ndetse n'abaprotestantano bitabahakanye bose barwanya amategeko y'Imana, ariko ingaruka z'ibyo bakoraga zerekana ko imibereho myiza y'umuntu ishingiye ku kubaha amategeko y'Imana. Abantu batazasoma icyo cyigisho mu gitabo cy'Imana basabwe kugisoma mu mateka y'ibihugu byinshi mu isi mu mwumva abantu birirwa basaba imbabazi. Harimo na Kiliziya Gatolika iri gusaba imbabazi, muzi ko no mu Rwanda yasabye imbabazi ibyo yakoze. Ariko uyu munsi abantu batazemera ibyanditswe byo turimo dusoma bazakurikirana mu mateka y'ibihugu. Nutanemera bera amateka azakwigisha. Ibimenyetso simusiga utakwirengagiza. Kuki yateguye ibi bintu? Byashusho 13:7 ihabwa kurwanya bera no kubanesha. Nuko ibiri mu isi byose kuko inyamaswa zafite mu biganza byayo. Umuntu w'Imana azamera nk'aho kuba afite usibye kuguma muri Kristo gusa. Reka mubwire ko ibintu Satani yabiteguye neza. Ubutumwa ku basore, mwumve ibintu Satani yabyitondeye arabitegura. Dushima Imana ko dufite Imana ituba hafi umunsi ku wundi. Baranditse ngo ku ipaje ya 47 Satani abashije kugaba igitero ku bakristo ku mugaragaro kandi yihandagaje, byatera umukristo guhagarika umutima kandi agashengukira umutima ku birenge by'umucunguzi. Bityo umurengezi ukomeye kandi umunyembaraga yakangaranya uwo mwanzi wihandagaje akamwirukana. Nyamara Satani yihinduye nka marayika w'umucyo, akorera ku ntekerezo kugira ngo areshye umuntu amuteshure mu nzira imwe rukumbi y'amahoro kandi itunganye. Mutega amatwi mwumve. Ubuhanga bwo kwiga imiterere y'amagufwa y'umutwe w'umuntu ngo harebwe imico ye, kwiga iby'imico n'imyifatire ndetse n'ubucakura bwo kugusha ikinyentekerezo. Ibi byose byabaye umuyoboro Satani yagiye nyuramo kugira ngo ahite agera kuba muri iki gisekuru cyacu. Yize ibintu by'amagufwa byitondeye y'imitekerereze y'ubwonko. Ibi byose bitegura mu gisekuru cyacu. Umva impamvu bitegura mu gisekuru cyacu ariko twabonye iriya myaka 3 azi neza ko ari ku musozo. Baranditse ngo akoresheje imbaraga zigomba kuzaranga umurimo ubwo igihe cy'imbabazi kizaba kigiye kurangira. Ubwo icyo gihe cy'imbabazi kizaba kigiye kurangira nimubona atangiye kuzana ubuhanga bw'imitekerereze ngo yize neza, yiga neza iby'amagufwa y'umuntu n'imitekerereze ye. Icyo gihe cy'imbabazi kizaba kigiye kurangira kuko iminsi iza wayibarira ku kiganza. Ibi bintu Satani yarabyize. Reka mbabwire ikintu Imana idusaba. Imana ikintu dusaba gikomeye cyane kiri mu butumwa ku basore ku ipaje yaho ya 58 iradusaba iki? Ibimenyetso utakwirengagiza. Wa afite gahunda yo kugusha intekerezo ikinya nkuko tubisomye, akoresheje ubuhanga bwo kwiga ibintu by'amagufwa yo mu mutwe. Baranditse ngo ikimenyetso cy'Imana kiri kuri twe. Haleluya. Yaratuguze kandi yifuza ko twibuka ko imbaraga z'impagarika yacu, ubwenge n'imico zibizayo. Igihe n'ububasha, ubwenge, urukundo n'umutima nama byose ni iby'Imana kandi bigomba gukoreshwa gusa nk'uko ubushake bwayo buri. Haleluya. Ibi bigomba gukoreshwa gusa nk'uko ubushake bwayo buri. Ntabwo ari nk'uko inyamaswa ibitegeka. Nubwo inyamaswa ku mubiri wacu imeze nk'ufite mu biganza kuko izakoresha yice, itwika, ikoresha imbaraga zose zishoboka, ariko ibitekerezo byacu n'umudendezo tuzabiharira Imana. Barandika ngo ntabwo bigomba gukoreshwa hakurikijwe uko isi bitegeka. Yari amagambo akarishye cyane. Ntabwo ibi bintu bigomba gukoreshwa uko isi bitegeka. Ahubwo barandika ngo kuko isi yoborwa n'umutware urwanya Imana. Isi yoborwa n'umutware urwanya Imana. Yesu ashimwe cyane. Impamvu ibintu bibabwiye ni iki? Ishyanga rya Amerika, leta zunze ubumwe za Amerika ko tuzabona mu byigisho biri imbere. Ikintu ngiye kuvuga gikomeye cyane. Reka nagisome kiri mu nambaro ku page 416. Abantu bari bazi ko Roma izahagarara ku ruhimbi gitangaza ibintu, niko abantu babyibeshye. Ubu nibwo buyobe bukomeye cyane kurenza ubundi. Bari bazi ko Kiliziya Gatolika izahagarara ku ruhimbi ikaba itanga amabwiriza. None uyu munsi wa none ibi bintu bigomba kuza mu mibereho myiza y'abaturage batuye isi.
abagomba kubishyira mu bikorwa nabo bahuriye na Roma. Ifite umukozi bita Leta Zunze Ubumwe za Amerika igomba gushyira mu bikorwa ibi bintu, kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo ifite amashami agomba gushyira mu bikorwa ibi bintu. Page 116 ubivuze abantu bagira ngo ni ibyaho. Reka nabyo tubisome. Page 116. Abakomeza isabato bo muri Bibiliya bazarirwa ko ari abanzi b'amategeko na gahunda, ko babangamira imibereho myiza ya rubanda, ibyigenge kandi byangiritse, kandi bakaba aribo batuma Imana igiye gucira hisi iteka. Ubwitonzi bwabo no gushikama mu byo bizera bazabyita gukabya, kutava ku izima no gusuzugura ubutegetsi. Bazarirwa ko bahinyura ubutegetsi. Iki kintu mukitegure. Yesu ashimwe. Bana b'Imana, ndasaba Imana cyane, Imana itugirire neza. Imana irimo iragendera ubwoko bwayo ubuheruka, utaza kongera kubyitiranya nka mbere. Ariko Satani icyo agomba gukora ni ukubwira abantu ko hari ikindi gihe, ku buryo abantu bafite ibyiringiro birambye. Ku ipaje ya 113 hari amagambo ahari. Ibiramambo aba bantu bitwaza kuko kwihutira gukwirakwiza ibyononekara y'imico y'abantu biterwa no kudakomeza itegeko ryo kuruka ku munsi wa mbere w'icyumweru wahimbwe, isabato ya Gikristo, kandi guhatira abantu bose kuwukomeza bizanoza imico mbonera mu bantu. Icyo gitekerezo kiganje cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niyo mpamvu tuzagumya kwiga ibyayo. Icyumweru kizatangazwa ahantu hambere ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Impamvu niko ubuhanuzi buvuga. Ikindi nuko ahandi hose byatangazwa bimera nka ntacyo byaba bimaze, nubwo byaba bikimaze, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zishora y'ubuhanuzi, nizo zigomba kwihutisha ibintu nk'igihugu cy'igihangange. Shuti bavandimwe, ndasaba Imana itugirire neza. Impamvu bigakorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni iyihe? Aho inyigisho z'isabato y'ukuri zari zarabwirijwe cyane. Aha rero inyigisho zo kwirinda nk'umwe mu migabane y'ukubitiro kandi y'ingenzi yo kuvugurura imibereho myiza y'abantu zafatanijwe n'itsinda ry'abaruhuka ku munsi w'icyumweru. Kwirinda, inyigisho zo kwirinda zizifatanya n'itsinda ry'abantu baruhuka ku cyumweru, batangira bihatirwa abantu. Imana itugirire neza, kandi ko kugira neza kwayo iduhe kwita kuri ibi bimenyetso. Ese twasomye mu ntambara ikomeye ko iki gihe umudendezo nutangira kubaho gusuzanya bizaba icyaha, twabisomye. Twasomye ko Roma yamaze kugera mu ntambara ikomeye yuko ihita itangiye gutanga amabwiriza, kandi ifunguro ryera rikahita rihinduka misa, rikavaho rigasimburwa na misa. Bigomba kuboneka. Bavandimwe, wikwibeshya yuko dufite ikindi gihe. Wibeshwa n'isi ko hari indi minsi dusigaranye. Iminsi dusigaranye ni mike cyane usibye kwishyira mu biganza bya Yesu. Ndabizi neza ko hari abantu bashaka Imana n'umutima wabo wose. Ibyo ndabizi neza. Ndabizi neza ko hari abantu bashaka ubugingo buhoraho, ariko ibyanditswe byera bivuga neza yuko urubingo rucumba ntabwo Yesu azaruzimya. Niba ushaka ubugingo buhoraho, irinde ugire ijambo ry'Imana umuyobozi wawe, niho honyine uzabona ubuhungiro. Kandi iyi nyamaswa twasomye ko ifite ubushobozi ku muntu wese. Twasomye mu gitabo bitutumwa ku basore yuko Satani yize imitekerereze y'amagufa y'umuntu ko azakora ibishoboka byose ku buryo ntahakandagiza ikirenge. Twishyire mu biganza bya Yesu n'uzaturengera. Yesu yavuze amagambo muri Yohana ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, icyo muzasaba cyose Data azakibaha. Imana izahagarara ku ntore zayo kandi izazirengera. Kandi Yesu yiteguye kuzadufasha mu buryo bwose bushoboka. Nsoreze ku magambo ari muri iki gitabo ku ipaje 499. Baranditse ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu buburira abantu bose ngo batakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Bityo rero uru rugaga rw'ivugabutumwa rwumva rufite umutwaro mu murimo warwo wo kwerekana icyo kimenyetso cy'inyamaswa icyo ari cyo, ndetse no kuburira abantu ngo batacyakira. Uru rugaga rwumva gukora bene uyu murimo ari inshingano rwahamagariwe cyane, kubera ko ububasha butari ubwa Gikristo bwakoresheje ubucakura bwinshi, ku buryo abantu benshi bagenda bayobyana maze bakayoboka ubutware bwabwo batabizi neza. Mwumva iki kintu kuramo ikinyoma gikomeye cyane. Bigaragara ko ikimenyetso cy'inyamaswa ari gahunda yambitswe umwambaro w'ubukristo. Iyi kimenyetso cy'inyamaswa ni gahunda yambitswe umwambaro w'ubukristo. Barandika ngo maze yinjizwa mu itorero rya Gikristo mu buryo bw'ubuhendanyi, ihindura ubusa ubutware bwari busanzweho bwa Yehova. Ntiwumva gahunda ni Kristo. Igomba kuza gahunda yari ikavaho hakajya indi gahunda nshyashya. Barandika ngo maze ikicaza ku ntebe ya cyangwa ubutware bw'inyamaswa.
bw'iyi gahunda. ubu si ubutware bugomba kwicara. Amagambo ari kuri paje 498 ari no ngiye busorezeho. Nyamara abantu ntibakwiye kurekirwa mu mwijima ku bijyanye n'iki kibazo. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu buburira abantu kumugaragara iby'iki kibi. Ibintu birakomeye cyane. Barandika ngo bushyira ahagaragara umurimo w'inyamaswa, bushyira ahagaragara umurimo w'inyamaswa, bukerekana imiterere yayo mu kurwanya amategeko y'Imana, bukaburira abantu ibyerekeye kumvira ibyo nyamaswa ibategeka, kandi bukereka abantu bose inzira y'ukuri. Haleluya. Ntago heza abantu murungabangabo, bunereka abantu bose inzira y'ukuri. Mu buryo busanzwe ibi bihita bihagurutsa guhangana. Oya, mu buryo busanzwe umwanditsi aranditse ngo iyo ugaragaje ibi bintu bw'ubutumwa bwa marayika wa gatatu hahita hatangira kuboneka ihangana. Ikibazo ni ihangana ritejwe n'umubwiriza, ni ihangana ritejwe nande n'inyandiko. Uko usoma ibyanditswe by'uko byanditse bihita bitangiye guteza ihangana. Basoza bavuga amagambo akomeye ngo itorero rigashakira ubutabera mu mbaraga z'abantu kugira ngo ribone uko rishyigikira inyigisho zaryo, kuko bigaragara ko nta butware buva ku Mana baba bukiri mu nyigisho bigisha. Ngibi ntibita bitera ihangana. Yesu ashimwe cyane. Imyaka 6,000 twayibonye Satani yahawe, kandi igihe cye kirimo kirarangira. Tubonye amayeri yose azakoresha kugira ngo akundagere ku ntekerezo z'umwana w'umuntu. Ibimenyetso tutakwirengagiza. Ndasaba Mwuka Wera muri iki cyigisho, wewe wagize amahirwe yo kugitega amatwi, ijuru rigufashe. Ibi bimenyetso byose twavuze, nawe ndabizi neza ko ufite ibindi wasomye, bitabigutera ubwoba, bitabigutera impungenge, ahubwo bikwegereza Imana, tubashe kwitegura ubwami bw'Imana. Aya magambo giye kwasubiramo nyasorezeho. Nyamara abantu ntibakwiriye kurekirwa mu mwijima ku bijyanye n'iki kibazo. Niba ubonye ukuri, menyesha abantu iby'iki kibazo. Babwiza ukuri, bereka igihe dusohoyemo, birushaho gufata abantu benshi bafata imyanzuro. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu buburira abantu kumugaragara iby'iki kibi, bushyira ahagaragara umurimo w'inyamaswa, bukerekana imiterere yayo mu kurwanya amategeko y'Imana, bukaburira abantu ibyerekeye kumvira iby'iyo nyamaswa ibategeka, kandi bukereka abantu bose inzira y'ukuri. Mu buryo busanzwe ibi bihita bihagurutsa guhangana, bihita bitera ihangana. Basoza bavuga ngo itorero rigashakira ububasha mu mbaraga z'abantu kugira ngo ribone uko rishyigikira inyigisho zaryo, kuko bigaragara ko nta butware buva ku Mana buri muri izo nyigisho. Imana itugire neza, kandi ibimenyetso byose twakusanyije ijuru ryongere kubihumekera. Umwuka Wera agendera umuntu ateze amatwi icyigisho, kandi kubwo kugira neza kw'Imana kigeho dukura, kidukure mu rujijo no mu kayobe, kandi bidutere mu mwete kurushaho kukwiyegereza Imana no gukora inkomyi mu nzira. Ibyo nibyo mbasabira, nanjye byisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Umukiza w'abari mu isi, tugushima umuro mwiza uduhaye, tugushima ibimenyetso simusiga dushyize imbere, utwigishe guhitamo neza. Inshuro nyinshi kubera amarangamutima yacu duhitamo nabi, kubera turebera ku bandi duhitamo nabi, kubera tutagibona umwanya uhagije wo kwiga ijambo ry'Imana duhitamo nabi. Ariko uyu munsi utuyoboresha ikiganza cyawe gikiza, kandi urubingo rucumba ntuzaruzimya. Ugenderera imitima yacu cyane, kandi uduhe ubuntu bukiza mu izina rya Yesu. Amen.